Yes, nongeye kubaha ikaza no kuri Mars TV nizeye ko mumeze neza cyane. Mars TV niyo televiziyo iguha ibiganiro byinshi kandi by'ubwenge sisenguye mu nguni zombi zitangaza makuru. Numunsi tuje mu kigano cy'ubuzima Alphonse Munyanyindi turakwakiriye. Ubushize twaganire byinshi. Ndashaka kuza kubanza gusa nk'ubicamo mu minota mikeya. Ariko umunsi ndashaka ko tuganira ku kibazo cyo kwikinisha. My friend, urubyiruko mwino misi ya none biri kuvugwa ko rwikinisha ni raporo nagiye mbona mu nyamakuru bigiye bitandukanye mu mitangazamakuru muri research zagiye zikorwa bavuga ko urubyiruko rwikinisha. Ese kwikinisha ubundi biterwa n'iki? Bigize ingaruka? Ese biravurwa? Ese kwikinisha ubundi ahanini urebye iyo bikozwe bikorwa bitewe n'iyihe mpamvu? Abikora ni bande? Babikora kubeze mpamvu? Ndashaka kugira ngo tugane kw'ikigayo cy'ubuzima ndetse uze no kugira abana inama mu buryo ki bashobora kuba kuvura iki kintu kigakira. Ariko by'umwihariko mbere yo gutangira ubanze ubwira abantu ibyo twaganiriye ubushize ku bijyanye ngo n'abagabo batabyara cyangwa se kubura urubyaro n'uburyo nabyo mu bivura bigakira. Ngo aha ikaze Alphonse. Muraho bakunzi ba Mars TV, twongeye tugaruka kuri iyi ngingo ijyanye n'ubuzima. Bakoze rero ubuyobozi bwa Mars TV bwongeye kumpa akanya keza kugira ngo tuganire tujye inama ku bijyanye n'ubuzima, uburyo twabungabunga amagara yacu, uburyo twarushaho kwagura umuryango, twatera imbere umuryango ukaguka. Nk'uko umuyobozi w'ikiganiro yarabinsabye kugira ngo twongere tuganire, tugaruke ku byo twaganiye ubushize ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Nibyo ubushize twaganiriye ku kibazo kijyanye no kubura urubyaro ku bagabo, tubagaragariza indwara zitandukanye. Ariko reka mvuge wenda nk'indwara nk'enye za mbere z'ibanze, hashamikiyeho izindi zitandukanye ariko izi nizo z'ibanze. Nababwiye ko hari indwara zijyanye no kuba umuntu afite intanga nkeya, no kuba umuntu afite ni kuki kibazo ku kibazo cyo kutabyara ku bagabo, cyo kubura urubyaro ku bagabo. Ase ku bagore kutigeze uvugaho ku bagore nayo ni ikindi gice tuzaganira cyo ukwacyo. Nacyo turi kukibategurira. Ariko nabo hari ikizere cy'uko ku mugore utabyara uwo ari we wese yaba umugabo yaba umugore, turabafasha bakabyara. Yego, turabafasha. Ubwo nimunyemerera ndongera mbahe nimero. Nkuko hari abamamagaye batandukanye, nakire nimero nyinshi cyane z'abantu barenga 20-30 bari hagati ya 30 muri iyi minsi ibiri ishize bari bafite ikibazo cyo kutabyara, bo twatangiye kubakira. Ndakeka ko mu minsi iri mike iri imbere bazatanga ubuhamya bw'ibyo babonye muri iki babikesheje iki kiganiro. Tugarutse inyuma mu kiganiro cy'ubushize nababwiye indwara zitandukanye zishobora gufasha abantu, zishobora gutuma abagabo batabyara. Indwara zigera muri 10 n'izindi. Ariko ndagira ngo uyu munsi twibande tugaruke ku ndwara eshanu zituma umugabo ashobora kutabyara. Nababwiye kugira intanga nkeya, kugira intanga zitihuta, kugira intanga zifite inenge, no kugira intanga no kuba mu muri wowe umuntu adafite intanga n'imwe. Nongera kubabwira n'indwara yitwa varicocele. Ibyo byose rero umuntu warwaye ufite izo ndwara eshanu zo z'ibanze zikunze kugaragara mu bipimo bitangwa, iyo azifite kubyara biragorana, ntabwo bishoboka. Ariko ndagira ngo mbamare impungenge ko ibyo ndwara dufasha abantu zikavurwa zigakira burundu, umuntu akagura umuryango, umuntu akabyara, umugabo akabyara. Yaba varicocele, yaba azospermie nizo zikomeye muri zo cyane. Ariko ndagira ngo mbamare impungenge rwose, si byiza ko mujya mu bapfumu, mujya gushakira mu bapfumu cyangwa se ngo mushakire mu banyamasengesho,
kuko ubuvuzi bwazo burahari imiti irahari ndetse n'ibipimo byawo birahari bishobora kubereka ubwo burwayi noneho uyu munsi rero nkuko mwabinsabye mbanze mba muri mpungenge bafite ubwo burwayi butanu izindi ndwara nababwiye zitandukanye zigera mu binyacumi runaka izo ndwara zirakira burundu zirakira burundu turabafasha zigakira none umuntu bikazasigara amateka ngo nigeze kumara igihe kirekire narabuze urubyaro ariko none rwarabonetse none wa mwanya wafataga ujya gusenga ndemera ko amasengesho akora ibitangaza pe ariko imana ikorera mu bantu none uwo mwanya wawe uzasigare ari wo kujya gutanga ituro ry'ishimwe no gushimira imana ko yaguhaye urubyaro biciye mu bantu yaremye mu bantu yashyizeho uyu munsi rero mutwemere tugaruke ku bijyanye no kwikinisha masturbation umunyamakuru rero yatubwiye ngo bikunda kugaragara mu rubyiruko ariko buriya ntabwo ari mu rubyiruko gusa ni inzego zitandukanye zishobora kugaragaramo hari abakuze mu rubyiruko nibo bakunze kugaragara kubera ko n'abagore baba bafite cyangwa se ngo babe bafite abagabo wenda n'umwanya wo kujya gutereta kwa buri munsi ugasanga ni ikibazo no kuba abantu bashobora kumwita amazina runaka amazina atandukanye atabaha icyubahiro kubera guhora bajya gutereta kuvuga ngo ni ikimasa cya komine abandi bakabita indaya ku bakobwa bakabita indaya ariko tujye twibuka ko n'abagabo bakagombye kuba indaya kuko abagore ntabwo ari bo bitereta bateretwa n'abagabo abakobwa si bo bitereta bateretwa n'abasore si bo bisambanya basambanywa n'abasore none hakabaho n'abantu bo mu madini badashaka kugira ngo hari icyaha cy'ubusambanyi badashaka kujya mu cyaha cy'ubusambanyi ndetse n'abadashaka ko sosiyete ibabona kwa kundi abite ngo ni indaya hari n'abantu batinya agatinya umugore agatinya umukobwa agahitamo kwikinisha hari noneho n'abandi uretse gutinya hari n'abandi noneho baba barahuye n'ibibazo byo mu mutwe tuvuge yarabenzwe yaranzwe yarasabye arimwa avuga ati aho kugira ngo nzongere njye guseba bene aka kageni ifoke ibintu byanjye mbyirangiriza uwo munezero nkurangiza ejo nibwo nigeze kubabwira nti akamaro k'imibonano mpuzabitsina byo gutanga umunezero byo gutuma umuntu ahorana itoto ahorana ubwiza gufasha gusinzira ibintu nk'ibyo ngibyo n'abantu bo bashobora gukora masturbation cyangwa se kwikinisha bagamije kugera kuri uwo munezero nababwiye wo kugera kuri ubwo bwiza nababwiye ariko rero nubwo byagushimisha nubwo bikuryoheye nubwo binejeje ariko biryoha biryana mu kwikinisha harimo ingaruka nyinshi yego nibyo nagiye kukubaza ndashaka kugira ngo tubwire ibibi ibyo kwikinisha ingaruka zabyo ese nyuma nawe kutubwira ibyiza byabyo niba bihari kuko niba uvuze ngo umuntu ukoze ibyo bintu aba ameze nk'ukoze igikorwa kandi wavuze ko uwakoze igikorwa yongera ubwiza atarabikora kugira ngo abone ubwo bwiza abone ibyo byishimo bigaragara ko ni ibyiza byabyo urumva hari n'abavuze ko wumva biraruhura nabyo ni ibyiza uba uruhutse ikindi ngo birinda ya ndwara imwe itera abantu batakora imibonano mpuzabitsina bayita ngo iki indwara y'abantu badatwara imibonano mpuzabitsina yego hari indwara itangukira iyi ngiyi ifata abantu umutajya ukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se ushobora kuba amaze igihe adahura n'umugore ubuyobozi aba ari iyihe kereka nimba agahinda gakabije nako kabamo depuresiyo depuresiyo yazamo hari n'abavuga ntuza porositate porositate urumva nayo niba ushobora kuba wakora igikorwa ukamera nk'umuntu wakoze imibonano mpuzabitsina
bizakunda kurwara apostate. So ndaje ngo duhere ku ngaruka zabyi bibi nyine uzana kutubwira ibyiza niba bihari. Ngewe ni izo mazina imagination based on my research. Kuko njya gutegwa kino kiganiro nakoze research kw'ibi bintu gusa nubwo ibyo byiza byazama ariko nyeka tutashikaze abantu gukora masturbation. Reka duhere ku bibi, reka duhere ku bibi cyangwa se le méfait ingaruka mbizo gukora imibonano mpuzabitsina nako kwikinisha cyangwa se ibyo gukora kwikinisha icyambere kubasore yego iyo wikinisha igihe kirekire inshuro nyinshi bishobora kugutera ntuza guhora ntuza stress umujagara w'ubwonko guhorana umujagara w'ubwonko bigatuma ugira ntuza utakaza capacité de mémoire iyo atangiye gutakaza capacité de mémoire ufata nk'aka gatelefone kanjye ukagasiga hano mu kiganiro ni urugero ukigendera ukibagirwa ukayaburwa ahantu wasize ikintu ugatakaza icyo bita kureba ibintu byose ureba ukajya ubonamo ibyezezi amaso agasa nk'aho yapfuye ukabona ibyezezi ukagira ikibazo cyo kuribwa umutwe cyane ugahorana umutwe ukurya udashira utarangira ikindi bwo icyo nikoti imwe ikindi cya kabiri kubashakanye bishobora kugutera guhurwa uwo mwashakanye n'ujya ushimishwa n'imibonano mpuzabitsina mukorana ukumva ko ari wowe gisubizo cyihariye nawe ukiri umusore ushobora kubijyamo cyane byo gushaka ntubyiteho kumva ko ari wowe ugomba kwikemurira cya kibazo kijyanye n'imibonano mpuzabitsina yego muri research nabonyemo ibindi bavuga ngo umugongo nayo ngikomeza nakubwiye ibijyanye n'umutwe guhora urwaye umutwe guhorana ikibazo cy'umugongo guhorana umunaniro ubunebwe no kudakora oya hari umunaniro harimo ubunebwe ariko uba ufite umunaniro ukumva nyine biguteye ubunebwe si wowe wajya nese unaniwe oya hari n'igihe ushobora kugira ubunebwe ufite imbaraga atari ukunaniwe ariko hari n'umunaniro watewe n'icyo wakoresheje kubera ko impamvu umunaniro ni uwuhe impamvu bakoresheje ubwonko kandi twibuke ko dufate umuntu urota bisanzwe iyo urota uri guterura nk'itafari cyangwa ikintu kiremereye mu gitondo ubyuka wananiwe ikibazo ni ikihe ntabwo ari dayimoni waguteye nk'uko abantu bavuga ahubwo ni uko wakoresheje ubwonko bukananirwa noneho bwakunanirwa bugatanga ntuza kominikasiyo ko bunaniwe umubiri wose ugahita unanirwa nawe masturbation wakoze inshuro nyinshi n'iki bigutera guhorana umunaniro ibyo ni bimwe mu bibi ikindi mu bijyanye n'intanga ushobora kugutera kugira umubare muke w'intanga byakomeza ukazagira indwara azosperimi ni ukuvuga ko muri wowe nta ntanga ikurimo noneho ku bakobwa ntabwo ashobora kunyurwa n'imibonano mpuzabitsina yakorewe n'umugabo we yaba umukobwa yaba umugabo n'iki kandi kurangiza biragorana ku bantu b'igitsina gore kujya ku ndunduro y'ibyishimo reka tubivuge gutyo ku ndunduro y'ibyishimo biragorana ku muntu wabaye addicted cyangwa se wabaswe n'imibonano mpuzabitsina no kwikinisha ntajya arangiza biragorana noneho tugiye kumpuza ku nani bagiye kubabwira ko abantu bakunze gukora babaye addicted kuri masturbation akenshi na kenshi hari n'igihe baba na addicted ku bijyanye no ntuza n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge kandi hari n'igihe ibibazo byo mu bwonko n'imikorere y'ubwonko bikomeza bikaba ngombwa ko hitabazwa abajyanama mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe noneho ibyiza ni bikeya ariko umuntu akwiriye kubyitaho akwiriye kubyirengagiza yego yitaho kuko twatubwira ko kuko uko ukora abasapotinga ariko ntabwo ari byiza uko ukinishije gato wo gukwikinisha birangira ubaye addicted mu bijyanye no kwikinisha
mu byiza bishoboka ni ibitotsi kubona ibitotsi byagufasha uburwayi bwa neza bwa prostate wabwikiza ariko nanone iyo ukora masturbation igihe kirekire waraba addicted no kurwara prostate biroro ushobora kuyirwara kandi bavuga ko ngo yabikurinda yabikurinda ukora gakeya bitari bya cyane noneho ubwo ikindi gishoboka kubaho cyagufasha ni ibitotsi nawe kubwiye no kugira ntuza uruhu rwiza no kugira umunezero n'ibyishimo ariko ibyo ni utuntu twiza iyo ugakora nka rimwe mu cyumweru cyangwa kabiri ariko njyewe ngira inama abantu kwirinda ibintu bijyanye no kwikinisha kubera ko uko ubikinisha nako bituma uba addicted cyangwa se uba imbata yabyo noneho bikazarangira na utakaje icyo bita self control kwigenzura muri wowe bikarangira Okay, Alphonse, reka dusoze ikiganiro tubwire noneho ibyo bintu umenye ko waba addicted nabyo umuntu uzi neza ko aba addicted kurumva abantu badukurikira uza kubaza neza ko afite ikibazo wamubwira ko bikira gute mu bivura gute mu buryo tuvura ibijyanye n'intuza na masturbation harimo imiti food supplement tari butere ingaruka imiti yasuzumwe na FDI cya kigo cy'ubuziranenge cyabo cy'u Rwanda ndetse na n'ibigo mpuzamahanga bijyanye n'ubuziranenge bayitangirana ama certifika atandukanye iyo miti irahari tunabafasha no kuba nimba yaramaze kuba addicted uretse kuguha imiti hari n'ubujyanama dushobora kugufasha kugira inama tukakwereka ingaruka zabyo tukakwereka icyo wakora mu gihe umaze kuba kugira icyo kibazo icyo nagiramo inama abantu ni ukutugana tukabafasha yaba umugore yaba umugabo yaba umusore yaba n'inkumi ku nzego zitandukanye turabafasha ikibazo cyo kwikinisha kigakishira burundu kandi none n'ingaruka zaturutse mu kwikinisha nazo tukazivura zikarangira turabasuzuma rero tukareba nimba nta yindi ngaruka yabaratewe nabyo muri bya bintu nakubwiye bijyanye n'intanga nimba uwo muntu wamaze kuba addicted ku bijyanye no kwikinisha nimba ashobora kubyara abyo turabisuzuma twasanga kubyara bitazashoboka tukamuha imiti ivura ubwo burwayi n'izo ngaruka zatewe no kwikinisha kugira ngo azabyare yego reka tugushimire ariko dusoza wakwibutsa abadukurikiye nimero bakubonaho ese mutanga n'ubujyanama abantu bafite ibibazo bitandukanye akeneye kugira ngo abaganirize ku bibazo nk'ibyo by'urugo nyuma imbere aho ngaho nyine mu byumba Je ne jamu vango bjo kurangiza vuba kutagira ubushake ibyo se wazaretse tukazabigenera ikiganiro cyabyo uko nabyo birashoboka n'impamvu zabitera ni nyinshi uko ngiye kubivuga none ngaha byatwara undi mwanya munini byatwara umwanya munini noneho bigacanga n'abakudukurikiye ntibamenye ibyo turi kuvuga ibyo turi kubigisha kuko izi ni inyigisho ntabwo abantu babyumve nangwa babibone muri ntuza mu ishusho yo kwamamaza no kumenyekanisha ubu ni ukwigisha abantu kugira ngo bahindure imico n'imyitwarire behaviors zabo zihinduke nimero yo gutanga nimero abantu babona mwahamagara kuri 0781 5912 nongeye nyisubiremo ni 0781 5912 izo nimero ziri no kuri WhatsApp n'ababishobora wenda bajya kuri ntuza kuri Facebook bagasacinga amazina yanjye Munyankindi Alphonse
bakanyandikira bose ndabasubiza online n'indi mirongo nayo ejo tuzayiba yaba kuri Instagram yaba kuri Twitter ndetse na za Telegram hose turiho mushimar fose ugira umugura mwiza urakoze cyane namwe murakoze abadukurikiranye abakeneye ubujyanama abakeneye iki inumero niyo ngiyo murakoze kandi muzaduhamagara twiteguye kubasubiza bye bye murakoze cyane mugura mwiza